hello my people, reka nongere ngo ikaze nanakwifuriza kugira ibi byiza muri rusange, nifuriza kugira ubuzima bwiza, nongera kandi gushimira buri muntu wese ufata umwanya we akakanda subscribe, akaduha like, share ndetse na comment, akaduha igitekerezo muri comment, umuntu ndamushimira cyane. Mubwira yuko nawe utarakana subscribe ushobora kujya kuri YouTube channel yacu, ushobora guca kuri iyi link cyangwa se ugasachinga Jomo MG maze ugakana subscribe ukajya ukurikira amakuru menshi tugenda tukugezaho, yaba ay'imikino ndetse n'ay'imyidagaduro muri rusange. Kuri uyu munsi rero cyase muri kano kanya nta kindi tugiye kuvugaho, ni amakuru y'imyidagaduro cyangwa se ni inkuru yazamutse ku mugoroba cyangwa se hashize iminsi imenyekanye. Ni inkuru y'indirimbo nshyashya igiye kujya hanze, indirimbo y'umugabo witwa Uncle Austin. Uyu nguyu muramumenyereye cyane muri muzika nyarwanda cyangwa se umuziki nyarwanda hano hanze mu gihugu cyacu, ndetse yagiye anakorana n'indirimbo n'abahanzi bo hanze benshi bagiye batandukanye. Ariko uno mugabo Uncle Austin ku munsi w'ejo yaje kubatangaza yuko agiye kuba yashyira indirimbo ye nshyashya ye wenyine ku giti cye hanze mu minsi mike yamuraza kuba mubona video henshi yagiye atandukanye z'uyu mugabo indirimbo ye nshyashya agiye kuyashyira hanze. Uncle Austin rero nk'uko mumuzi ni umwe mu bahanzi bamaze igihe kinini mu buhanzi cyangwa se bamaze igihe kinini bakora umuziki nyarwanda cyangwa se bakora muri muzika nyarwanda. Uyu kandi akaba ari umunyamakuru wo kuri radio yitwa Kiss FM, ndetse mu myaka yashize yabaye yaje kuba yatangiye umunyamakuru akorera igitangazamakuru cyangwa se radio yitwa KFM, nyuma aza kwerekeza kuri radio Kiss FM yarije vuba, akaba amazeho imyaka igera muri 5 yose ayikoraho ino radio ndetse abifatanyije n'ubuhanzi bwe akora muri rusange. Uyu mugande rero wageze mu Rwanda muri 2010 yagiye akora indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, ndetse kuri ubu ngubu aracyakora indirimbo kandi indirimbo ubona ko ziri hit kabisa. Uyu Uncle Austin rero akaba atangaje ko agiye gushyira indirimbo ye hanze, indirimbo na yindi ikaba yitwa Slowly, akaba avuze ko iyo ndirimbo izaba yitwa Slowly, akaba ari indirimbo twiteze mu minsi iri imbere yo gatoya, dore ko yabitangaje hashize umunsi umwe atangaje yuko agiye kuyashyira ino ndirimbo hanze. Ikindi wamenya kuri Uncle Austin ni umugabo wubatse, ni umugabo ufite urugo, afite umugore n'abana babiri, ndetse ni umugabo ikindi wamumenyaho indirimbo aherutse gusohora cyangwa se indirimbo aherutse kugaragaramo indirimbo y'umusore witwa Kevin Kadetwa Ibirara yaririmbyemo. Ino ndirimbo video yayo ikaba imaze hafi ibyumweru bibiri isohotse. Indirimbo akaba ariyo uno mugabo Uncle Austin aheruka kugaragaramo nyuma y'uko asohoye indirimbo yiwe ku giti cye yitwa Fresh, akaza no kujya yakorana indirimbo n'uyu musore witwa Kevin Kade. Kuri ubu ngubu rero Uncle Austin uyu mugabo akaba agiye kuba yashyira indirimbo yiwe nanone iyo ku giti cye, indirimbo izasohoka mu minsi iri imbere yitwa Slow. Reka mbashimire mwifuriza kugira ibihe byiza ndetse no gutegereza iyi ndirimbo yitwa Slow iyo mugabo witwa Uncle Austin.